Muriho neza abana, uyu munsi ngiye kubasomera inkuru yitwa Ibirori by'inyamaswa yanditswe na Mutesi Gasana. Umunsi umwe, intare yateguye ibirori by'inyamaswa. Ibyo birori byari ibyo kwizihiza Noheli n'Ubunani. Nuko intare isaba imvubu kuyitwarira ubutumire ku nyamaswa zose. Imvubu n'ubwira bwinshi yiruka ivuga iti: "Reka nsubire mu rugo nkarabe ntaza gutwara ubutumwa bw'umwami nsa nabi." Nuko imvubu n'umuvuduko mwinshi isubira mu rugo, igeze mu rugo irambika ubutumire hasi. Kubera ko imvubu iba mu mazi, impapuro z'ubutumire zihita zitoha. Igize ngo iraterura ziba ziracitse. N'agahinda kenshi iti: "Noneho umwami w'ishyamba aranyica." Imvubu ihamagaza umuryango ako kanya ibabwira ibiyibayeho. Umwana muto ati: "Kibwa yatubwiye ko azi kwandika niyandike ubundi butumire." Kibwa yari yarabeshye ko azi kwandika ariko ntabyo azi. Aba aratatse ati: "Ayiweee! Amaso yanjye arahumye we! Nimuntabare mumfashe mbone uko ngera kwa muganga." Imvubu zose zigira ubwoba ziti: "Noneho tubaye abande ko uwo twari twizeye wize muri twe atabasha kubona?" Imvubu yigira inama yo kujya kwa Bakame ngo iyifashe. Bakame ngo ibone imvubu iriyamira iti: "Ko mperuka uba mu mazi ugeze ku butaka ute?" Imvubu iti: "Nagize ibyago." Imubwira uko byagenze, isaba Bakame kuyikura mu kibazo ikayandikira ubundi butumire. Bakame ibifashe ikaramu iti: "Imvubu yahawe ubutumire bwacu ibuta mu mazi, ku munsi wa Noheli tuzahurire ku mazi gushaka ubwo butumire. Ku Bunani tuzigire hamwe uko umwami yamenye ko imvubu itadutumiye." Nuko imvubu n'ubujiji bwinshi iba itwaye ubutumire ku nyamaswa zose. Ku munsi wa Noheli, inyamaswa zose zihurira ku mazi gushaka ubutumire. Imvubu yo ibyuka yarimbye n'umuryango wayo ijya ibwami mu birori. Zibona nta yindi nyamaswa yaje. Ya mvubu iba ihiye ubwoba iriruka ijya kwa Bakame isanga harafunze. Ifata umwanzuro wo kujya kureba ko Bakame yagiye koga ku ruzi ngo yitegure ibirori. Igeze ku ruzi isanga inyamaswa zose niho ziteraniye. Imvubu iti: "Nimwitegure vuba dore twakererewe kujya mu birori." Imparage iti: "Tujye he ko wadutumiye kuza ku mazi gushaka ubutumire? Ubu urabona ubutumire bw'intare turi bubukure he koko?" Imvubu igwa mu kantu. Soma igice cya kabiri kugira ngo umenye uko byagendekeye imvubu. Abana, nizere ko mwashimishijwe n'inkuru mbasomeye. Ngaho namwe nimwigurire igitabo maze mwisomere. Murakoze. Naho kuwa gatanu w'ubutaha.